Nikatagiza mako ibitsina ndagira vuba vuba none message za ndabona ari 2000 nushaka urari hano sisoma nta kibazo amako ibitsina byo hari icyambere kitwa injuma na gatsina gato na gato bagato gafite rugongo ntoya n'utugoma duto ndushino duto ndetse gakunze kuba kadakunnye dukunze kugirwa n'abakobwa n'abagore bibishegabo abagore bafite injuma barangwa no kurakazwa n'ubusa ndetse bakagira ubwira mu byo bakora byose ntibagira umwanya kwitaho igitabo cy'urukamba igitabo cyiza cyuzuye imbere akenshi umugore ugifite ngo arakigendera ku buryo akigaragaza iyo yambaye ikanzu kishushanya ugifite agenda kishushanya ugitagenda yemye ngo abagabo baragikunda cyane ni impamvu imwe ituma abagore bambara amapantaro baboshye ngo gikunde kishushanya abagore bagifite baseswa n'ubusa kandi iyo babarongoye barataka cyane bigaragaza kwishima gukabije bakunze no kugira amavangingo menshi cyane umushubati n'igitabo giteye nk'ipapayi cyiza imbere kandi kikagira uburebure abagore bagifite bakunze kuba basambanye cyane ngo umushubati uraryaryate cyane kandi banyara udusoko umushubati ugira rugongo itukura cyane kandi imishino ikirabura n'imigoma ikaziga ubwirabure bukabije umugore ugifite iyo yambaye imyenda ibafashe wagira ngo bafite imboro abagifite bakunda kugira inzenya zirangwamo no kurongorana kandi iyo barangije iyo nkuru usanga bazanye urukunda mu kagiso bitwaza papier hygienique ibi ikibunda nkari tuba rufite ipfupfu ugifite ahita ukibona munsi y'uruhago giteye nk'idegede umugore ugifite aranyara cyane kandi usanga ahora yishimye iyo babishatse iyo bashyutswe bahita binyariye cyangwa bagasobagura abagore bagifite bambarira amapantaro mu mutima kandi bahazwa no kunyazwa iyo umugabo ntagatege amusambaniraho kugira ngo ashire ipfa umushokanyo ni igitabo kirekire ariko kitagaragara imbere abagore bagifite bakunda kurongorerwa babaturutse inyuma kuko kiba kimeze nk'amabya y'ingurube gihuze kuzana urukonda kigira umushyuka kandi abagore bagifite bakunze kuba abahanga umugore ufite umushokanyo ntanyara cyane ahubwo n'utwanyaye twuma vuba bakunze guceceka naho bitari ngombwa agatoma agatoba gato gafite ipfupfu kagira urugongo irumbaraye imishino migufi karirabura ku migoma iyo ukarebeye mu ikariso wagira ngo ni umucungwe abagore bafite agatoma bakunda siporo kandi bakunze kugira utubuno dutereye hejuru kandi iyo babanyaje bazana igifute cy'urufuro aho kuzana inkari z'amavangingo ngo iyo barangije kenshi bitera hejuru ndetse bakaboroga urweso nicyo gifite imiguno minini na rugongo ndende ariko imishino y'urweso ikunze kuba migufi ariko abagore bafite urweso bakunze kunyara cyane kandi ngo iyo basobye bakunze kwinyarira bigatuma bapfukaho kugira ngo zishokere hasi barangwa no kugira impuhwe kandi bagira ubwoba cyane niyo babyaye bagira amashereka menshi y'urwunyunyu imikono y'igituba kitanyo kitakunye kandi gifite urugongo nini n'imishino migufi ubundi ugasanga ari ntayo gifite imigoma minini kandi gisanganya amayasha y'umukobwa cyangwa umugore abakobwa gifite bakunde kubura abagabo kuko ntibakunda no kurongorwa kuko ahatuma baryoherwa haba hadahari umugore ufite imikono nta akabone niyo yabyaye imbyaro zingana gute ntashobora kunyara iyo baramukazi be bamwamburaga bagasanga gifite bamuhiragamo ivu bati uzikungure ntuza kunga umuryango wacu ngaya moko rero ubwo y'abagabo tuzasoma ikindi gihe riri gushakomeza na SMS zawe kusetsesi ari usanze ibyamamare.com Ngwichi. Ngwicha vesti na nichi. Kibazo, icyo nzi. Nuko nta muntu wireba. Nuko nta muntu wireba. Icyo nicyo navuga. Uya ati noneho se ati noneho urandangije. Noneho hanyuma se inshuti yanjye icyawe ni iki? Uzashaka abakurebera hanyuma nibagize umubwire nayo nguko ngo hayi ngo munsobanurire ngo mfite igitsina kigufi ariko
kibyibushye nshaka gushimisha umugore wanjye cyangwa umukobwa ntagikoresha gutaba abakobwa bafite ibintu binini ngo bagira igitsina kinini abantu benshi bakunda kubivuga ariko wenda birashoboka ariko kuvuga byo ngo ni gute wa uko cyaba kiriko ahubwo igikuru ni ukumenya uwo murimo kuyikorana akakwisanzuraho yes ubu nasigaye wamushimira hamujya akakubwira ngira ngo buri mugabo wose yumushije icyo umugore uko kimeze ukwikiye nuko akize ngo mwatwigishije guswe mwatwigishije kurongora bamwe na bamwe turabizi tutari tubizi ati tuzabahemba duti kunyaza ngo bivura umugongo aha u na nta mugore ukigera amazi ngo twabigishije kurungura atari babizi ngo none ngo bazaduhemba gute ngo kunyaza ngo bivura umugongo ngo hanga nta mugore numwe ukigira amazi kubera guhora abagabo bakora ngo bashe kwivura umugongo bakure muri ibyo bintu rwose nibavemo noneho rero uyu yaneze se beza kugira ngo ndikumva neza ngo yarabiretse ngo ubu ngo arabona azarinda apfa ngatumvise uburyohe bwabyo ngo sinzi rero inama mwampa kuko n'umugabo wanjye abona sexe ye imutera complexe no ikikuru wowe wi wifashe umugabo wawe kuguma kugira ibibazo by'igitsina cye ahubwo weho bishake bishyire mu bwenge wumve ko ushaka gukora imibonano n'umugabo wabishake igira umurego ahasigaye noneho mukore niba murimo gukora iyo mibonano ujye umubwira uti okay aho ngaho byari sava muhindura amaposition ku buryo uri buyumve nimba ushaka kuyumvamo indani gahoro gutyo uko bigenda kose weho wimureka ngo akore igikorwa wenyine kandi no wumva ko anafite icyo kibazo kuko umunsi azagukorera ukajya umufasha ukamubwira ngo yego sheri aho ngaho bimeze bya biraryoshye buhoro buhoro nawe azigira bati nyamara cya gitsina cyanjye nubwo ari kigufi ariko gifite akamaro ariko nuguma kumuca intege nyine nawe urabyumva ibyamamare.com amaye uyu ngo yifuje kugura igitsina cy'abagabo ngo kino cya artificiel ngo ariko arifata ngo yaje kwiga kwikinisha kuko yumva aribwo bimeze neza none no kwikinisha amaze kumenya ko byangiza arabireka aha ikibazo rero ahangaha kibakire ni wa wundi wari umaze kohereza sms avuga uko umugabo we ngo afite igitsina gitoya none akavuga ati ntajya amushimisha urumva ko niba urutoki rwawe rubasha kugukorera ibintu kandi ari wowe urwawe nawe mvuga nti wowe uzikore ku ibere uzumva ntacyo bikubwiye wikore turikara byawe ugakora ku matako ukajya wumva ntacyo urimo kumva ariko iyo ari undi muntu ugukoze ku itako wumva ibisazi bije ni ukuvuga ngo niba intoki zawe ubwawe zibasha kugushimira sinumva impamvu iz'umugabo cyangwa icyo gitsina cy'umugabo kitagushimisha ahubwo wowe banze wikuremo ibyo bintu wemera umugabo wawe uko ari unamufasha ahubwo unamutinyura unamukuremo wenda ko kwiga yafite yumve ko ari umugabo nk'abandi kabike ko mwana byaye uyu ngo mumbwire umukobwa ufite imyaka 20 yacinye bigakunda cyane ariko ikibazo iyo uri umwana biroroha kuko kuyica wicara hasi tuvuge ufata agakeka cyangwa rambura ikindi kintu ushobora kurambura atangana nawe imbere y'igitanda biterwa n'ukuntu ari supre urumva noneho nurangiza umaze kwicara tuvuge kurambije hina amaguru numara guhina amaguru sa n'uyatandukanya ariko we kuyahina uyegeranyije sa n'uyatandukanya nitambikirije umaze kuyahina manura amaboko yawe aho kumanura amaboko yamanurira imbere y'amaguru hano nkaho igitsina kirahubwo yamanurire inyuma noneho ese najya kuzenguruka munsi noneho abona afate utanyura uca imyeyo urumva nimba ufite amagana imyaka 20 ukaba ufite n'ibiro nk'ibi ngibi hano kujya kwigonda gutyo bizakugora ariko niba uri umubyeyi wenda tuvuge wubatse ufite umugabo ufite 27 ufite 24 ntayo waciye umugabo azagufasha hajya gukururira nyine gahoro n'ukurura cyane ukayishituruka imaraho nyine ukamutera ibisebe nabyo bizaba ari ikibazo arakubita ngo akumva igeze mu kanwa ahubwo arimo arababara agataka ibibazo
uyuwo yashatse ngo yashatse atarasambana ari ku mugabo ntiyabyemeye nyamara nashaka byemere kuko abantu bose siko iyo bataryamanye n'abagabo bakira amasugi iyo baryamanye n'abagabo nyine bashatse bava maraso byo twarabibonye ngo mwiriwe mungire n'amahunda kunyaza ariko mbikoresha ururimi ntangaruka byantera ngo ndabikora uyu ni wa wundi twabonye ko afite ikibazo ahubwo cyo mu mutwe imana yaguhaye igitsina ngo ari cyo ukoresha urimo kunyaza unyarisha ururimi uhazavuga iki uzarisha iki ngo muraho mbere yabyo se ndabasuhuje mbere yabyo ndabashuje mbashimira ikiganiro cyanyu kiza nakunze umukobwa nawe ankunda pe kandi niwe mukobwa twakundanye bwa mbere noneho ansaba wapi byakatikiye aho ngaho uyu ngo highlights I really like that show okay stay calm Eric thank you very much